Nk'izivuye hanze. Iyo kikabanza kigashyushya abantu. Terekamo highlight za Murera itsinda ejo. Anta, mbere yuko kurengaho. None uzima ajabu yabaye. Ni First. Eh. Uzibura maajabu yabaye. Hari igihe Mwananchi, timu ya Mwananchi yagiye Brazil gukora local. Simba ijya Romania. Wiki. Mu myaka za 70. Aho ni- Baravuga ngo ziriya kipe zasubiye inyuma, buriya zarapfuye. Local abaga i Burayi. Hari igihe imwe yagiye mu Budage. Nzikundira Anta. Zigira Anta. udushya tutabona. Anta, Murera gutegura Kiyovu. Roman. Ni igihuye. Perezida wa Kiyovu Cyane, mu Sport. ntara. Rubavu. Kiyovu nayo ijya hanze. Reka wivunika. Kiyovu igeza Man City. Uganda Karusizi. Perezida wa Kiyovu. Ubu Juvenal. cyane imyitozo. Juvenal Ikipe Kazungu. ziza wa mugani twese tuzikumbuye. Abantu bafite amatsiko. Izi kipe zari hehe? Abayovu n'abareba babyumva. Na Kiyovu Dore ukuntu yibwiye. bihagaze. Kiyovu Sport byararangiye. Wivunika. Juvenal, kubera ko ariyo match ishobora gusezerera Abayovu nta gihindutse. Ni Kiyovu izakira. Kiyovu ntizaba iri mu mujyi. Ntizakira. Irasoza match ya Rutsiro. Ijya he? Irahita ifata rutema ubutaka. Ni rutema ubutaka, ni rutema ikirere. Turahita mu iki? Igana he? Biraterwa n'aho igana. Yerekeje i Goma. Kiyovu Sport ntizaba. Ubwo ni iya BCI. Iragiye. Ni iya BCI. Naho ntacyo hatwaye. Perezida wa Rayon Sport. Ariko Rayon nafate rutemikirere agira Murera Rusizi. yerekeze mu majyaruguru. Rusizi. Rusizi hari ikibuga kibi ko nta Yajyane burasirazuba, iburengerazuba. Nagira Igomba kwitoreza ahantu Najya ku mazi. i Rubavu. Najya ku mazi. I Rubavu. Ko synthétique irahari, witorezeyo, noneho uza n'abantu bafite amatsiko. Man City iramanuka igiye. Iragiye. Niba hari match- Muri ya hoteli nshya nabonye nshya. Niba hari match Hari hoteli bamuritse. Irakomeza. Ni match ya- Nziza cyane, etaje niba ari eshanu, niba ari esheshatu. Hari hoteli nziza ingoma nshya nabonye. Ubwo ushaka gucumbika neza, ariko Nyagatare harurangiza Epic. Hanyuma Epic Hotel. kuri uwo mufatanyabikorwa nababwira Cyangwa urucaca rujya Nyagatare. ijambo bambwiye. Ahubwo Ureba Epic. Kazungu. Idondeke kuri Y'umuriro. Epic Hotel hariya ikibuga Muri synthétique. siporo urabona zino envelope Rayon nayo igenda ishaka umuzindaro wa hoteli hari Rubavu ku mazi. Kivu Sani si iry'izindi zose hari. Urabona zino envelope Bashatse bajya Kivu zino Sani. envelope za kaki, habamo nimero 9, habamo 12, 16, habamo 20. Bambwiye bati iyo envelope ntiyajyamo amafaranga tuzatanga Skol. Skol izafata zino Igikapu. envelope, urabona kino gikapu, izi envelope ugura ziremereye, zikomeye nyine, zijyamo ibintu byinshi cyane. Mbere y'uko hari ingingo avuga, Ni ugupakira. Skol izazana envelope Ipakiye y'ayo inoti. mafaranga. Kenzimani. Niba bazatanga Kenzimani Karim. bazazana babwe bati ngaya neza kwa Pere na n'ubu Nadiri ruracyageretse. Nadiri yavuze ko azayoboka iya FIFA. Kugera kuri uyu munsi iyo crise irimo guhagarikwa kwa Manishimwe Daberi, gutangira batsindwa na Bugesera, kuza bakanganya na Polisi, nta gitangaza. Igitangaza cyabaye ikihe? Cyabaye gutangira nabi shampiyona kwa APR bitari bisanzwe bibaho, ariko bitewe na condition ikipe, abakinnyi barimo n'abatoza, Kazuba. We ntabwo watunguwe. Ntabwo nigeze ntungurwa njyewe, ahubwo nagatunguwe mvuga ngo iri muri ibi bibazo irimo iratsinda umusubirizo. Attention, burya atanga abantu baze kubyitondera. Ntabwo umusaruro wo mu kibuga, Faustin, ntabwo umusaruro wo mu kibuga akenshi uturuka hanze y'ikibuga. Donc umusaruro w'ikibuga ntabwo uturuka muri kona ziriya bateye mu myitozo gusa, abakinnyi bagakoreshwa imyitozo bakaza bagakina. Hari n'igihe na vestiaire iyo itameze neza, abakinnyi ubwabo bitahagaze neza mu bakinnyi, mu batoza, hari igihe biza bikafekita groupe. None se Anta, ku gisubizo wowe uratekereza ko hashaka umutoza mushya? Igisubizo ni iki ngiki kuri Ikipe igasohoka mu bibazo. Igisubizo ni iki ngiki kuri EPR cyihutirwa cyane, ni ugushaka uburyo mu maguru mashya barangizanya Hakemuka na Adiri, ibyatiri. bikava mu nzira, cyangwa se bagakomezanya na Adiri. Ibintu ni bibiri. Icya kabiri ni ugushaka uburyo bahita bahuza Manishimwe Jaberi agahita agaruka, bagahura groupe yose, APR ikongera ikiyegeranya, ikisuganya kugira ngo ihuze imbaraga nk'uko barumva. Mu gihe bitarakunda, akazuba, bakiri muri ibi ngibi, bakiri kuri Adiri, bikimeze gutya, bizagorana ko amanota 3 bazajya babona mu buryo Nk'ubu bworoshye. rero ni itsinda irabirusha APR amanota 7. Banganya imikino 6 kuri 6. Yego. Ariko irabe mu mikino gusa. Rayon irahita igera Mu cumi mikino n'umunani. 6 gusa irabirusha APR 7, bize byose. Yego. Hari aho bize mu Hakiri. ntangiriro gusa 7. Ahubwo Rayon Ubu nayo ntimurahura, APR ntirahura n'ibigwi. Rayon Sport nayo ikibuze yaba yirangayeho. Burya APR ifite 7 mu makipe mato kuri Bugesera. Polisi nikomeye, Bugesera, Polisi na Espoir. AS Kigali isanzwe uyitsinda ntiraza. Kiyovu ubushize APR yayikuyeho rimwe gusa. Mu mikino 2. Barahura, ni ukuvuga ngo uwagutsinze nawe yagiye aho ngaho, ni ukuvuga ngo birashoboka cyane ko ushobora gutakaza amanota menshi. Ikindi kintu kinakomeye cyane, abantu baze kucyitondera cyane, urabona ko APR yatakaje amanota, nta gikuba cyakira kuri APR. Biroroshye cyane ko bahita bongera bagahita bagaruka. Uhita ukuramo 7. Ntabwo biri bukuremo 7. Rayon ni itsinda cyane 7. Ibyo ndi kuvuga ni iki? Ahubwo impamvu nta gikuba cyacitse ni uko ikipe imaze iminsi iri mu bibazo, n'ibyo ngibyo ya nta mutoza ufite. Shampiyona. Amanota 7 ni menshi cyane. None se ubu Yari imaze gukina imikino 6, hasigaye imikino 24. Anta, Anta, Imikino 6. None se niba Anta, urusha 26. Anta. Biroroshye cyane ko Anta. APR ihuza. Anta, reka mubaze, Premier League igeze, Liverpool itakaje amanota. Ugeze ku munsi wa 13. Liverpool ntabwo igikombe ntiyakivuyeho burundu. Iyo Liverpool. Liverpool. Na Big Four, na Big Four nishoboka. Na Big Four irimo iragenda Liverpool. Na Big Four nishoboka. Wowe gutakaza amanota ntube ngo ni mu ntangiriro. Utakaje amanota Ubu Liverpool yashyira ku gikombe. Oya, dore impamvu utabigereranya. Mu Rwanda haba amakipe angahe atwara igikombe? Reka, ku isi yose amakipe ni make atwara ibikombe. Abiri. Si abiri? Rayon Sport tuvuge kuri butsinde Sunrise. No mu Bwongereza reka ni abiri. Amanota angahe? 7. 7. Amanota 7 ni match zingahe? Rayon Sport Match yakina ebyiri na Kiyovu. draw. Rayon Sport yakina na Kiyovu kuri 11. Abishuka ko Rayon Sport izakina na Kiyovu. None se Rayon Sport none se wizeye ko APR izatsinda Rayon Kiyovu? Sport ntiyakina na AS Kigali. Rayon Sport ntiyakina na Mukura. Icyakubaza, Rayon Sport APR yo izatsinda Kiyovu. None se wowe urabaza Rayon, none se APR izatsinda? APR wizeye ko izatsinda Kiyovu? APR. Umwaka ushize ariko yari inota rimwe. Izatsinda AS Kigali. Birashoboka cyangwa ntibishoboka? Iyo usizwe 7 mu Uyu mu munsi ntangiriro. guca iteka duhita tuvuga ngo APR nta shampiyona. Kuri match ya gatandatu bibaho. Rayon Sport Amaze iramutse gukinwa match. Rayon Sport Umva nkubwire. yasubira muri course Anta. mu gihe Rayon yatsindwa. Kazu. Ariko niba 7 Rayon Sport iramutse itsinze match y'uyu munsi ya Sunrise, ikazatsinda Kiyovu, yabyarangiye. Cyane. Nayo yaba yirangayeho iramutse igitanga. Ikirane cya gorira. Rayon Sport. Nanjye icyo nakubaza. Rayon irahatambika, ifite match ebyiri zoroshye. Ushobora kunsinyira contrat. Mbere yo guhura na Kiyovu. Uzatakaza match. Wabisinya. Izatakaza, ni shampiyona. Buriya dore ahantu ugenda atangira kuvuga ngo APR igikombe cyagiye. Nkurikije uko nyizi n'imyaka nzi itwaye ibikombe, APR watangira kuvuga ngo yatakaje igikombe cya shampiyona watangiye kubarira amanota muri cumi na, ariko 7, match ebyiri. Erega Anta, ikintu ugomba kumenya, iyo utakaje match ebyiri n'icyizere kiba cyatakaye. Unafite ibyo bibazo by'abatoza. Urushaho gutaka. Erega aho nshuti wumva ni kimwe, uratakaza ku match zoroshye Nguhe urugero. kandi zikomeye Urugero. Zigutegereje. Zigutegereje. Tegerejwe na AS Kigali. Mubwire umwaka Tegerejwe ushize. na Mukura utazi uko izaba yazutse. Rwiza umwaka ushize Kiyovu Sport yashyizemo APR amanota 5, APR yayakuyemo irayapangurira ziragitwara. Ariko Kiyovu ntabwo ari Rayon. Kiyovu zitwara ibikombe. None se ubwo se urumva utagarutse? Igikombe gitwarwa na Rayon na APR. Iyo imwe yagiye imbere ntivayo, nicyo kibazo. Urumva ko wowe ubwawe icyo wavuze nicyo, ni ebyiri. Iyo imwe yasize indi ni kwa heri. Ni bya bindi abantu birukanka bacungana. Iyo umwe asize undi ni kwa heri. Niba Rayon musanzwe mupingana ku gikombe gusize 7 kandi mu makipe yoroshye, uzayisanga heza. Real, Barca n'ubu. Rero nyuma ya Sunrise ifite Gorilla ikirarane. Mbibutse icyo kintu, nyuma yo gukina na Sunrise ifite ikirarane cya Gorilla mbere yo guhura na Kiyovu. Ubwo ni ubwo Nibyo. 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 Kirimo hagati ya 8. Rayon ni itsinda Sunrise 21. igatsinda Gorilla, nicyo cyitezwe, izaba ifite 21 amanota mbere yo guhura na Kiyovu. Uzapfa kwihagarika gute? Nibona 6, umenye ngo niyo Kiyovu yayitsinda izaba ifite amahirwe yo gukomeza. Kandi rega Kazu, ya APR turimo turavuga. APR 14. Kazu, Rayon Kazu. Sport inapangura APR 14. Ariko ni ibintu biba birimo, si rimwe se. None se kuki Kuva 95. Erega Kazu, ibyo 95. Kazu, ibyo unabivuga iyo Rayon yari ikomeye. Ese iyo APR itari gutsinda amakipe mato, urabyizeye ko izapangurura Ese hari abandi ikoresheje bazaza? iyihe ntwaro? Wa mugani, hari abandi bakinnyi se bashya Nyine ubuhe bushobozi? iri buzane? APR. None se Manishimwe Jabel arahari? Akina hari batsinze Bugesera zari. Omborenga se, Omborenga arahari? Uzi ko afite ikibazo cy'imvune. Abo ni abasaza. Tsindwa bahari. Bahise. Tsindwa bahari. Season ishize se Season ikipe ishize. nini zibatera. None se ntiyatwaye igikombe? Eh? Ntiyatwaye igikombe? Ariko inini zarayitsinze. Yewe, ikintu ndimo nemera ngo namwe ni iki: APR yatakaje, ariko ntabwo iratakaza coupe. Oya, natwe ntabyo Yewe, twavuze. nabikubwiye. Twavuze ko Yewe, iri mu Niyo mpamvu murongo tuvuga ngo iri mu Rayon murongo itsinda mubi. Sunrise ikagira 7, biraba ari ikibazo gikomeye. Keretse Rayon itsindwa cyangwa ikanganya, APR iraba igifite amahirwe. Ariko wowe ubwawe wavuze uti zitwara igikombe ni ebyiri, iyo imwe isize indi kaba kabaye. Niba Rayon igushyizemo 7 imikino 6, uzayisanga heza. Kandi APR nayo igushyizemo 7, Faustin, niba APR igushyizemo 7, si ngombwa ko araba 7 mu mikino 6. APR igushyizemo 5, wowe Rayon Sport uba mu gikombe nacyo ufite. No mu mutwe Ibyo n'abayobozi bacika cumi intege. nane. Kubwira ko APR Rayon Sport yapanguriwe 14. Rimwe, Yari rimwe mu myaka yaranajyanaga rega, yari ikomeye. Rayon Sport 2002 yateruye igikombe yaruye APR hano ku Mahoro, harimo différence y'inota rimwe. Kazuba, ubwire ko inshuro byagiye biba. Kayiranga Batiste apfa ku wangahe na APR? Yapakuruwe arindwi, iraza iragitwara. Oya, anta. Gupakurura Anta, APR na Rayon zirapakururana akazuba. Nakubwiye ngo APR nibahita bakanguka, bagahita bavuga bati vestiaire. Ariko wowe icyo wemera, anta, tugize anta, icyo Kazungu avuga uracyemera ko Mwibutsa akandi kantu kandi wowe wavuze. Ese uribuka ko rero turu Rayon Sport igiye kongeramo abanyamahanga bane? Rayon Sport. Uribuka ko ugiye kongeramo abandi bakinnyi b'abanyamahanga? Yego. None APR izongeramo nde? APR birasaba kubungabunga vestiaire, nta kindi kazuba. Abakinnyi barahari, APR abakinnyi barahari. Iriya kipe hari ntabwo ikomeye. Abakinnyi barahari. Faza ishobora kurangira Anta. Rayon Sport iri muri cumi na. Anta, iyi kipe hari ntabwo ikomeye. Ntabwo ushobora Nawe gutakaza amanota kuri Espoir ntubeshye. na Bugesera. Polisi kunganya ni ibisanzwe, ni ikipe ikomeye, ni nkuko APR inganya na Mukura, nta gitangaza. Ariko izi ntoya isanzwe itsinda ni tuzi, niba utangiye gutakaza amanota biragoye kandi cyane. Arakoze Rayon cyane. Sport amahirwe ya Nizari Kamfiri yakuyemo 10 y'amasoko, yarapanze. APR si bwo bwa mbere. Yari ikomeye ariko. Yo si Kanyarwanda, si Abanyarwanda. Oya, nibyo Ariko byari byo kudahemba. si Abanyarwanda. Yari Azakoresha ifite ibibazo Rayon Attention. Sport. Yari ifite ibibazo byo Ngende kudahemba mu murongo wanyu na abakinnyi Kazungu. bagumutse. Erega Kazu nayo Irarata, nayo urabizi ko ihembera. Kazungu. Urumva iyo Amasudi babaga bagumutse. Nayo ya Kiyovu uvuga ngo yapanguruye atanu, ni Kiyovu itari ifite gahunda aho igiye gutwara igikombe. Juvenal ukabona bivuyemo, ikipe nijya Rusizi Kazu. imeze neza, hari ingingo ari aho. Umurongo wa Faustin murimo ndemeranywa namwe. APR irimo iratakaza, ni bibi, ariko nanone ntabwo biri buze gutuma twirengagiza page yo kuba APR isanzwe ituruka inyuma ikaza igapangurura, kimwe na Rayon ituruka inyuma ikaza. Wongeyemo amaraso Niyo make. mpamvu Ibyo ndabyemera. nakubwiye ngo APR Cyangwa izatangira kwiteka. unasanga mu ikipe igaragara ko ikomeye. Kuvuga ngo buriya Rayon Sport irusha APR 14, 12, nahita mvuga ni kiragiye. Hari Ariko iyo hakirimo match tubiri, utumatch tubiri. Iyo batsinda uyu munsi bagatsinda na Gorilla kuwa gatatu, Nyamukandagira mu 21. Hari ingingo atakaje igikombe yaba afite ikibazo ku bafana ba Rayon. Natsinda uyu munsi gusa akaba arindwi mu mikino 6, wasobanura icyo bafana, kuko Rayon Sport yo ntitsindwa mu kipe ntoya. Si mpamvu mutabona igihe itandukaniro, ariko APR iratsindwa ku ntoya, iratakaza nako kimwe na Bugesera ntoya, kandi rero ntikora ikosa kuri izo ntoya, izikuraho atatu. Niyo mpamvu ugira amatsiko yo kuvuga ngo si igikombe izagitwara niba itsindwa na Bugesera ikanganya na Espoir, kandi izo Rayon irazigera igakuraho atatu, ku buryo Rayon yiteguye kuvuga ngo wenda ninatsindwa izatsindwa n'ibigugu bahanganiye igikombe, ariko izi ntoya irakusanya amanota atatu. Ikipe ijya gutwara igikombe nuko bimera. Ino ni nini uratsinda, uko yatsinze Polisi igatsinda Espoir, ushaka igikombe nuko atsinda, utsinda ino niko Man City ikina ino ni inkuru zose ibona atatu. Ariko niba uvuga ngo utangiye kunganya nka biriya bya Kasa yanganyije na Musanze, Ubwo icyo Rayon akanganya na Musanze atanateye mu izamu, nicyo gitangaje, iminota 90 aho isigaye Kazu, iri mu rugo itateye no mu Rayon izamu. Ikizami hari ingingo afite ni ukubanza gukubita izi match ebyiri izo ngizo uvuga ziri hafi mbere yo Mbere yo akajya muri za Kiyovu, za AS Kigali ameze hariya neza. hariya.